Gutangira na marouge abiri, gutangira n'igikombe. Gutangira ibyo ni ibyacu, wowe uri muri histoire, twebwe turabara ibyo turimo na future y'ejo hazaza. Reba Bekeni ukuntu ashaje. Mu mutwe ari kugenda atakara, ahubwo bagarura ubwenge bwiwe. Urafata agatangira na rouge ebyiri. Uyu mutipe ngo dawo, reba gardien arasusumira byonyine, wangira ngo afite inuze misokoro hano ntabwo irimo. Biriya ni aduteje ikipe ngo ari gutegura APR. Ndetse kuwa gatandatu- Wowe ugendana muvoma kuwa gatandatu. Ugendana n'ibihe. N'ibihe, future, uri mu mateka ya histoire y'ejo bundi. Twe tubara football hano. Wana Karisusi umuhaye ino kipe, iyi kipe ntabwo yatsinda Gorilla. Oya. Ntabwo nkubesha. Ndetse kuwa gatandatu bava mu mahoro. Oye, tugomba kuvamo. N'ejo bundi bacitse mu nzara n'abakubisemo kupongere, none ejo bundi urumva natababonyora. Icyizere uri nacyo? Icyizere ndagifite kabisa, nishaka uzaba ureba. Ubona igikombe ngo Wowe uzandebe nyuma. Ni ibitego 2-1. 2-1. 2-1. Kuwa gatandatu twimanukira igikombe. Na ya godi y'igishiramo iracyahari, bahise bayimanika muri plafond. Umusaza. Karame, karame. We, iyi match uyibonye ute ba? Iyi match rwose urabona uko yagenze, ntabwo yagenze neza nk'uko byari bikwiye koko. Ikibazo ahanini umutoza niwe waduhemukiye rwose. Umutoza yafashe abakinnyi babashije abashyira ababanza kuri bench. Mu by'ukuri nakomeza gutya ntabwo nzi ko igikombe azagitwara, kandi twari tumufitiye icyizere. Ariko urabona ko match mu gice cya kabiri yabashije kugenda, kuko mu gice cya mbere abakinnyi bose yabishyize hanze, niyo mpamvu itabashije kugenda. Ibi byose turabyegeka ku mutoza, niwe waduhemukiye. Urabona ko Basane yakoze, kandi kubera yuko iyo ataza kumubanza hanze match kwari kuyitsinda 100%. Ariko nuko yifashe akamubanza hanze, abakinnyi bakomeye akabafata akababanza hanze. Rwose umutoza na perezida niba ajya yumva abafana atwumve yuko umutoza yaduhemukiye cyane, yaduhemukiye kabisa. Kuwa gatandatu se ufite icyizere ko APR byibuze muzayitsinda mukegukana igikombe? Urebye uko bimeze, kuba uko umutoza yafashe abakinnyi akabicaza ngo barimo bararuhuka, icyizere nakigira yuko urabona ikibazo tugifite muri iki gihe, turabura umwataka ukomeye ubasha kugenda, ariko abakinnyi bahari barashoboye. Icyizere kirahari, tuzatsinda kandi 100%, igikombe tuzacyegukana kabisa. Tumwe turategura rugby. Ku gatandatu ni urucabana, ntibazagarure cyuri, ni wenyine wamunyije wenyine. Iki gikombe kimwe kirisanga ngo cyatwaye parasitike, ngo cyatwaye igikombe. Ndashaka kugifatanya n'agahinda kose, ahubwo kikabura igikombe na kimwe, kuko kuri njye nta gikombe kigiye gitwara uno mwaka. Ndashaka kugifatanya n'agahinda. Nindamuka niwe cy'amahoro, ni jyewe uzaba uyoboye mu Rwanda, ni jyewe. Uragitwara uciye. Burasa uko wabonye iriya APR, buriya ni iki wavuga ngo kirimo se? Ntabwo Ujya yacika. ubonye umupira duteye ko mu gice cya kabiri weza ko umudutoza dutenguke, agashyiramo iki, akatuzanira abakinnyi batabanzamo, nawe ariko nabwo arakoze. Tubonye abakinnyi bamwe batari ku rwego rwa Rayon pe, ariko rwose ubonye agapira ukuntu tugatambaza wagira ngo ni Barcelone, tikitaka tikitaka. Wumvise nta kibazo dufite rero, ahubwo kwa gatandatu hatinze kugera. Iriya APR nta muyibwire, ahubwo muyibwire ibyo irimo yigira byose. Uno mwaka tugomba kuyikuraho agahigo rwose ku maramisi, ntabwo bijya kudutsinda, ntabwo bijya bibaho, reka. Umeze neza wallahi. Igikombe ubu noneho ubu kiragiye byanyabyo. Igikombe cyo cyagiye kera, n'ubundi baranagitanze, ariko n'uyu mwanya wa kabiri nyine wari ukenewe. Ariko hari ingingo, ibintu byo kuvuga ngo ayicaje abakinnyi, ntabwo ari Nyagasani ngo amenye, ntabwo ari Nyagasani ngo amenye ibiri imbere, sibyo? Ariko urabona ko ni amakosa urabizi, nakwizera Olivier uri mu izamu, uzanye nka Zizi Dawo mbese w'umuswa, mbese utari ku rwego rwa Rayon Sport, uramuzanye umushyira ku kibuga, wicaje Ganijuru, aho wakinya ugatsinda ugasigasira ibyo wagezeho, ukabenda uwo mwanya wa kabiri tukawukaba, kuko ikipe izaba iya kabiri ntizasohokera igihugu. Akaba akoze amakosa nk'aya ngaya, biratubabaje nkatwe abakunzi ba Rayon Sport. Ubutaha ntazongere gukora amakosa nk'aya. Ntabwo ari Nyagasani ngo aramenya ibyo arategura ibya derby, azi ibizaba imbere. Ntazongere gukora nk'ubu ngubu. Twebwe tuba dushaka intsinzi, none aduteje Gorilla, tutashe tubabaye cyane. Nk'ubu ngubu yari match nziza yo kugira ngo abafana tuzinjire muri derby tumeze neza, ariko n'ubu ngubu baduciye intege. Ariko abakunzi ba Rayon Sport, ntimucike intege, muzaze dushyigikire ikipe yacu. Ni twebwe ntabwo turi umukinnyi wa 12, ariko ndabyegeka kuri hari ingingo. None se umusaza, ko mbona agasukari kazamutse man? Bro, Iriya wumva urayitsinda kweli? Gorilla nagombaga kuyitsinda. Ni gute ujya gute igikombe, finale y'igikombe cy'amahoro ariko uri iminsi ingahe? Ni gute ufata umukinnyi nka Ganijuru ukamwicaza? Ni kwa gatandatu utaha. Iminsi 7 myiza. Wicaje Ganijuru, uwo ni uwa mbere. Wicaje Tambwe Guruwari, uwo ni uwa kabiri. Impinduka eshanu wajyaga kuzikora urwana n'iki? Wa ikipe itsinda urajya urayihindura. Iyi ni fotokopi ni Muhanga, fotokopi Muhanga. Ibintu byabaye i Muhanga nibyo bibaye hano. Ni gute ujya gufata abakinnyi ukabicaza? Wazanye abakinnyi bagakina, bamara gutsinda ukabasimbura niba ushaka kubatesitinga. Wenda igikombe cyo cyaragiye, n'umwanya wa kabiri imibare iriyongereye. Kiyovu Imibare yagira iriyongereye. icyizere. Kandi mufitanye match. Bugesera se tuzayitsinda niyongera gukina ibi ngibi? Na Bugesera ntabwo tuzayitsinda, kuko umutoza nawe arivangira. Umutoza arivangira. Nimba ufite ikipe itsinda, yireke ikomeze itsinde. Turi kujyana byareye kuri APR. Kuri APR twaranganyije, tugeze i Muhanga aragenda ikipe arayihindagura. Kuri Marine arongera agarura ya kipe, turakina. Mu gikombe cy'Amahoro agarura ya kipe, turakina. Tugiye gukina nagura ubwa kabiri, ikipe arajya arayihindura. Uyihindura gute uri umutoza muzima utekereza? Nimba ubona umwanya wa kabiri tugomba kuja, ubwo n'iki gikombe cy'Amahoro uzagitwara? APR uzayicika uri gutoza ibi ngibi. Ariko nkafite icyizere ngo Claude ngo ntawe uhari, ngo Kirima ngo ntawe uhari, ngo Sigana ntawe uhari, APR ntabwo uzayicika ku Mahoro uri gutoza bino bintu. Murakoze cyane, murakoze cyane. Namye mbivuga kare ko umutoza niwe yivangiye kabisa. Mu gice cya mbere yivangiye kwicazaga nijoro, ugakinisha Fabrice gatanu rwose biriya ni ibintu koko barimo baratubabaza. Ni ukuri kw'Imana, tugiye kubura umwanya wa kabiri. APR sinzi ko azayitsinda. Mbese ubu ngubu wakina ibi ngibi ugatsinda APR? Hariya APR iba yiteguye, igiye guhura na Rayon ibinyera nka Barça. Urumva natoza ibi ngibi ari gutoza gutya, na APR iradukubita. Ubu se arimo araruhutsa abakinnyi, ngo yaruhukije, niyo makuru numvise, ari kuruhutsa abakinnyi. Dufite icyumweru cyose, ndakeka ari icyumweru tutakina ku wa gatandatu. Ngaho nyumvira hawe munyamakuru, wabibonye, wabonye biriya ari ibintu ari gutoza koko? Ni umutoza twemera, simvuze ko atari umutoza mwiza, ariko yivangiye mu gice cya mbere rwose. Impungenge ni zose, icyizere n'igice. Ubu ngubu nakora ibi bintu hariya ejo bundi ku Mahoro, abahungu baradukubita kabisa. Ni ukuri tuzabura umwanya wa kabiri. Nitubura umwanya wa kabiri, tubura igikombe. Ubu se urambwira ko ibintu ari ibiki koko? Rwose bwana abanyamakuru na bwana Budara, nidutsindwa ku Mahoro, nidutsindwa ku Mahoro, nidutsindwa ku Mahoro, abakinnyi bose azirukane, asigemo Kwizera na Cimanga, abandi bose bazagende. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha, ndabona. Mwarabu. Yes sir. Uyu match ngo biba bigenze bite? Wa ni hari ingingo yivange, mwana wa mama. Ubundi iyi match banyitsinze. Yivanze gute? Yabanje hari amakosa yakoze. Nk'ubu ngubu uyu mukinnyi twe ku Burundi nta kintu akinyinira kabisa, nubwo avuga ku bakinnyi. Oya, nuza Rikawu Pizarro ape kabisa. Kitoko wa pera. Perezida wa Adamuhe amuhe ikiruhuko, abanza anayitekerezaho, ntabwo agikina. Bano banuza basigaye bamushuka, ntabwo agikina umupira nk'uko yaje bamushayininga, bavuga ngo ni umukinnyi ngo uje kudufasha. Nanjye bati uwo mukinnyi ngo ni igitangaza, ariko wallahi ntabwo agikina. Nawe namaze kumucishamo ijisho, wallahi wabilahi, n'umukinnyi wapi kabisa. Hanyuma se Mwarabu? Yes sir. Kudatsinda iyi match, igikombe mu mibare cyamaze Oya, igikombe kugenda. cyo namaze kugitanga mbere. Cyo cyagiye. Namaze kugitangira i Muhanga n'i Rubavu. Igitego cya karindwi bro, igikombe cya karindwi gusa ujya gutwara Oya, shampiyona ryari? oya, buriya nanjye nakunze nkunda Arsenal, ariko nta gikombe cyayo nzi. None Rayon Sport rero kuba tunganyije 1-1 nta kibazo, ariko maze nkukubwira ntabwo nayanga kuko ngo nta gikombe imeruka, sibyo? Nk'umumama wawe yaragukunze, arakonsa, akugira gute, ariko ntuzange umubyeyi wawe. Nanjye Rayon Sport ifata nk'umubyeyi wanjye, ntabwo nayireka, sibyo mwana wa mama? Icyo maze gushimira, ndashimira perezida wanjye Abudara, dusigaye duhembera ku gihe, ni amadeni tuyifitiye abakinnyi, sibyo? Ariko icyo maze kukubwira mwana wa mama, abakinnyi bacu hari abo dukeneye Ese kuwa gukuramo. gatandatu ni finale, niho amahirwe asigaye. Ubu igikombe kudatsinda iyi match, shampiyona iragiye mu mibare. Shampiyona byanyabyo. yagiye mbere, njye Yagiye. narabivuze, yagiye kera. Wiyakiriye kera. Nijye niyakiriye kera. Ubu ngubu imbaraga zacu za Rayon tuzifite ku gikombe cy'Amahoro. Kuwa gatandatu. Ni ukuri kw'Imana yancitse mu Mahoro. Cyakoze abambabarire batuzanira abasifuzi bazima bazi icyo siporo yo ikora. Abasifuzi, nta musifuzi ubona ugerageza uvuga ati njye niwe nakwifuza? Oya, njye nawe mvuga FERWAFA nitugenere ibyo izaduha, tuzakira ibyo. Twe ubwacu turiyizeye gutsinda APR. Yarancitse ejo bundi, ndayishaka nimava nayitsinda. Nangaje ahangaha ni ibitego 2-1, APR nzayikubita nkayitwariraho igikombe. Biraba bibaye inshuro ya kabiri, ya gatatu APR nyitwaye igikombe cy'Amahoro, nuko bimeze. Sasa. Sha, uretse mbanze nange turebe. Cya mwana wa mama, agahinda karakanyagwa. Ibyo mboneye ahangaha birakagenda bizabona. Njye narakubwiye ngo mu gihe tukiyoborwa n'aba basifuzi badafite epfo na ruguru. Reka nkubwize ukuri, reka nkubwize ukuri mpuzamahanga. Uyu musifuzi. Yadukasije. Wajya ubona amakosa yagiye sifura hato na hato, baro bakayifata bakayijugunya inyuma, aho kugira ngo atange ikarita cyangwa se avuge batere baro, akagumya arebera induru mari. Byaze kereka mbwira. Uyu munsi, oya, njyewe uruhande rumwe, njyewe mbere na mbere rwose ndabanza njye nshinje umutoza niwe Bwana uceza ikipe. Perezida. Njye niwe wa mbere mbyegetseho. Kabiri, ndashyiraho uriya Tayici, nubwo bose ari indizanyo rwose, adukoreye ibintu. Mu gice cya mbere twari twabonye ibitego birenze bibiri. Naho ibindi byo kuvuga ngo umutoza cyangwa se umusifuzi cyangwa arbitrage ntibatubane ku byo n'ibisanzwe, ariko nta kundi mbyegekaho cyane. Wa mbere ni coach Haringingo. Byerekana isabire perezida Murenzi Abudari ikintu kimwe. Bwana perezida, aba bakinnyi bose uzakubura ugende, aba banyamahanga bose bazagende, nta kintu batumariye, nta kintu. Nijye muriro watse, natsinze penaliti ebyiri ejo uri kuri Marine, mubanze munarebe n'abanya. Ku yindi nshuro ko mbona ikunaniye? Ewana, iyi match yahoraga imeze neza, ariko kuri iyi nshuro byabaye nabi. Ubonye habuze iki kugira ngo Rayon Sport ise nk'itsinda Gorilla? Ku ipase ho iri ku ipase, ariko ntabwo bari kwirekura nyine imipira bayitera imbere, ntabwo bari kwihata umufana nyine gardien neza, ntabwo bari kwihereza gardien nga nyina ruhu. Nuko bimeze. None se ubusasa kudatsinda iyi match, mu mibare uko bigaragara APR yamaze gutwara igikombe. Ubu urabona uzongera kongera gukandiraho igikombe kweli? Urabona uzongera gutwara igikombe nka ryari? Ntabwo tubizi imba yamaze kugitwara, kuko turabona yaturumbi. Oya, niko bimeze, cyagiye cyagiye. Wapi. Urashaka icyizere se? Icyizere turacyagifite, ariko habura inoti.